niba gukizwa ari ibyo rero biroroshye, kubera ko inzara zawe basigaho imiti bikavaho ibyo birangi, n'umunwa ukawukuba bikagenda, ukagura imyenda miremire ikagera kugakuruka hasi, basi tura umwadeperi. Ariko ushobora kubikora usambana, ushobora kubikora wiba, ushobora kubikora uroga, ushobora kubikora uri umunyamoko, uri umunyamujinya, umva ukaba wambaye ukadeperi gusaba, ariko mu mutima wawe harimo uburozi n'ubugome bumeze nk'ubwo mu irimbi. Irimbi rijya risa neza, ku irimbi ahantu hose, ku irimbi imva ziba zererana zose, zererana ziriho amakaro, ariko uramutse upfunduye ibirimo indani biteye agahinda. Mwirinde gukizwa nk'imva, gukizwa nk'imva, gakizwa nk'imva isa neza inyuma, ariko imbere mu mutima uri umugome, uri umurozi, uri indaya, uri umusambanyi, uri umujura, ukaza muri adeperi uti ndakijijwe kubera ko wambaye nk'abadeperi. Gukizwa rero birenze ibyo. Ariko nanone umuntu ukijijwe kwambara ntabwo byamuvuna, ko gukizwa biravuna kuruta kwambara. Agakiza ugira mu mutima, agakiza ugira mu gikoni, agakiza ugira mu isoko, agakiza ugendana, agakiza kaba muri wowe karavuna kuruta ibindi. Niyo mpamvu rero mubanze mukizwe, kwambara ntabwo bizabagora. Ariko nimwambara ntimukizwe muzarimbuka. Imana ntabwo izavuga ngo ugiye gutwara abadeperi bajyana mu ijuru, izajyana abantu bakijijwe basigara muri adeperi. Niyo mpamvu yavuze rero uyu Pawulo atwambika imyambaro ya gisirikare, yavuze ngo ubanze ukizwe nibwo uzanisha batanu mushobore. Abantu benshi rero gukizwa iyo bibananiye bakora imihango n'imigenzo y'idini, bagashaka ibintu idini rizi. Hari n'abatanga icya 10 cyinshi bagashyira pasiteri ngo abamenye, abandi bakaza amafaranga y'isima, abandi bagatanga ibyuma muri korari, akaba ari umunyabyaha, akaba ati nzabaha ibyuma byose, akaba ari umuterankunga wa korari w'umupagani ubaha n'amafaranga. Bakavuga ati ibyaha, kandi umuntu afite amafaranga ibyaha bye biragabanuka, bihinduka bikeya, ko kumwigaho biragoye. Kwiga ku muntu ufite amafaranga biragoye, kwiga ku muntu ukomeye w'umuyobozi biragoye. Niyo mpamvu rero mbabwira ngo gukizwa birashoboka, nubwo harashaka kuyoberanya, ariko mugende mukizwe. Amen.